Imbuga nkoranyambaga ni zimwe mu nzira ziri kwifashishwa n'abantu batandukanye mu rwego rwo kugira ngo batangaze amakuru runaka cyane cyane agaragaza ibibazo by'abaturage. Ibi ngo bikaba bishyira igitutu gikomeye kuri bamwe mu bayobozi cyane babandi usanga bagenda biguru intege mu gukurikirana no gukemura ibibazo by'abaturage. Bamwe mu baturage bavuga ko muri iki gihe iyo bashaka kugaragaza ikibazo bafite bifuza ko gikemurwa vuba ngo banyuza ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko urubuga rwa Twitter. Irabisakaza kandi bisakaza hose. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu runaka umwe uri bubibone hanyuma undi we nabibone, biba biri rusange. Ubwo rero bikaba ariyo mpamvu byoroha cyane kugira ngo wa muntu wabashije kugaragaza ikibazo cyiwe gihite gikemuka vuba, kuko ubwo buryo bwo kugira ngo kiboneke buba buri clear. Jean Paul Niyonshuti ni umunyamakuru by'umwihariko ukorera akazi ke ku mbuga nkoranyambaga, yadusobanuriye impamvu iyo bashaka gukorera ubuvugizi abaturage kugira ngo ibibazo bafite bikemuke bakoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko Twitter. Ariko imbuga nkoranyambaga nk'urubuga by'umwihariko rwa Twitter rukunda gukoreshwa muri iki gihe ni urubuga usangaho meya, usangaho guverineri, usangaho na perezida w'igihugu, ku buryo niba ufite ikibazo cyawe si ngombwa yuko ujya kukibwira executive w'akagari, nyamara kandi wahita ukibwira executive w'umurenge agahita akigukemura muri ubwo buryo. Rero imbuga nkoranyambaga zikaba ari inzira ya bugufi yo kugira ngo amakuru yawe agere ku wo wifuza akageraho. Kera imbuga nkoranyambaga zitarazaho n'abayobozi bisa naho zagize igitutu nyine cyiza zishyira ku bayobozi, kuko yararebaga wenda nka akabona umuturage ntahantu wahurira n'umuyobozi mukuru. Abafite ubunararibonye mu itangazamakuru n'itumanaho bavuga ko imbuga nkoranyambaga zongereye ubuhwituzi no kuryozwa inshingano kuri bamwe mu bayobozi baba batujuje, bigatuma ibibazo itangazamakuru ribagaragarije binyuze muri uwo muyoboro bihita bikemuka, kuko ngo biba byashyizwe ku karubanda. Oswald Mutuyeyezu ni umunyamakuru kuri Radio TV 10 umaze igihe muri uyu mwuga, by'umwihariko akaba azwiho gukora inkuru zikorera abaturage ubuvugizi cyane cyane yifashishije izi mbuga nkoranyambaga nka Twitter. Geze kuri Twitter abantu bava mu byabo, ni ukuvuga abayobozi bava mu ntebe bagatangira bakabaza bagakurikirana ibi byageze aha bigenza bite, kandi ugasanga igihe wakimwandikiraga kuri WhatsApp kimumenyesha ntacyo byari bimubwiye. Hari n'abakubwira batari ko ibi kuki uhita ubishyira kuri Twitter wabanje ukajya ubima. Kubera rero ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunda Twitter ayikoresha, banza aricyo gituma bikanga ugasanga ibibazo by'abaturage babyumvise vuba. Kuko Twitter yaje kongera gukorera mu mucyo, yaje kongera transparency, yaje kongera iryozwa nshingano. Mu bihe byashize hari ubwo bamwe mu bayobozi itangazamakuru ryashaka kubereka bimwe mu bibazo bibangamiye abaturage babo, ariko bamwe muri bo bagatanga igisubizo basa n'abashaka kwikiza abanyamakuru, bigasa naho ibisubizo batanga babigenera abanyamakuru kuruta uko babigenera abaturage ari nabo baba bakorera.